hanyuma umwami Nebukadinezari araza abwira Saduraki na Meshaki na Abedenego arababwira ati ni iyo mana ya mugomba kuramya iki gishushanyo cyacu. Baramusubiza bati ni muri Danieli 3:17 ngo niba ari ibyo imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani. Ariko nahita dukiza nyagasani umenye ko tutari bukorera imana zawe habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu zawe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe ati nubwo itadukiza. Murumva uku kwizera kwabo, uku kumaramaza kwabo, iyi ntambara yabo, intambara yo mu mwuka, baragwanya intambara yo kwizera. Bati tuzi neza ku imana yacu ibasha kudukiza. Iradukiza nyagasani. Nubwo itadukiza ntabwo turamye ibyo bishushanyo byawe. Baramaramaza bafata risk iri high, yari high level. Yesu ashimwe. Iyo risk bafashe yari ku rwego rwo hejuru cyane, niyo mpamvu naho bagomba kugera hari hejuru cyane.